Umunani kugira ngo mukine final, mukine match y'igikombe Super Coupe. Indangarwa ntabwo byagenze neza kuri iyi stade ubwo muheruka kuhakinira. Mwiteguye mute? Murakoze cyane. Nibyo koko harabura amasaha make kugira ngo dukine umukino wa Super Coupe. Muri rusange turiteguye neza. Ikipe muri rusange turi muri mood nziza, twongeyemo amaraso mashyashya, imyiteguro iri kugenda neza, tugomba gukora ibishoboka byose kugira ngo kino gikombe ejo tuzacyegukane. Abantu bahita bagira n'amatsiko, ayo maraso mashya kuri uyu wa gatandatu turayabona mu kibuga, coach? Kugeza ubu ngubu nka 95% ibyangombwa byose birahari. Ndibaza yuko ejo bose bazagaragara mu mukino. Umaze kubabona gute iminsi mumaranye mu myitozo? Ubona baza kugufasha iki? Kuko ndibuka ubwo duheruka kuganira umbwira ati hari imyanya dufite ubona ko nta basimbura, uhereye kuri kabiri wamubonye, wamubonye ute mu myitozo? Ni abakinnyi beza bafite amaprofile nziza, twarabakurikiranye, by'umwihariko hari n'abo muri CECAFA twakinnye muri Kenya, hari abo twabashije kubonamo. Ni abakinnyi beza, kugeza ubu ngubu hasigaye yuko biyadapta n'abandi, ariko umunsi ku munsi ubona ko hari biri kugenda neza. Coach, umukino uheruka mwaratsinzwe n'Indahangarwa, ariko cyari kuri gikombe cy'Amahoro. Ubu ngubu ni Super Coupe, bijyanye n'uburyo Federasiyo y'umupira w'amaguru mu Rwanda yongereyemo noneho amafaranga atandukanye n'igikombe cy'Amahoro. Ubu ngubu witeguye gute nk'ikipe yawe kugira ngo abakunzi ba Rayon Sport bazabone kino gikombe ukibahereza? Nk'uko navuga ubushize, n'ubundi Super Coupe ubushize twari twarayitwaye. Intego y'ubu ngubu ni ukongera kuyisubiza nanone. Imyiteguro yagenze neza, ikipe iriteguye, ubuyobozi buturi hafi bwagerageje nabo gushimira abagerageje kudufasha mu bishoboka byose kugira ngo abana b'abakobwa bagende bajye muri mood nziza. Rero ibyinshi navuga ni uko ibyinshi tubitegereza ejo, gusa ndizeza abafana yuko tugomba gukora ibishoboka byose igikombe tukacyegukana. Mbere na mbere murakoze, ndabashimiye. Nibyo koko nk'uko ubivuze, match iheruka kuduhuza nabo hano mu ino stade Amahoro ntabwo twayitsinze, yaradutsinze, ntabwo byatugendekeye neza muri rusange, ariko tuzi neza yuko twiteguye neza. Ubu ngubu tumeze neza, umwuka umeze neza, abakinnyi bacu bose bameze neza, bose bari tayari. Ni ukuvuga yuko twebwe twiteguye gukosora amakosa yabaye mu gihe cyashize, natwe tukifuza kuba twabona intsinzi ndetse tukitwara neza. Immaculée, nubwo wenda tuvuga gutyo, ni Indahangarwa muziranye, Indahangarwa mwazamukiye rimwe muva mu cyiciro cya kabiri baza mu cyiciro cya mbere, yakunze kubagora, ubona ko ariyo nka adversaire ukomeye, ariko ugiye kureba uko ino phase aller yagenze biratandukanye cyane. Immaculée, tubwire image ya ruhago y'abagore muri iyi phase aller musoje, ndetse n'iyi Ndahangarwa uri kuvuga nayo ntabwo yaboroheye mu mikino ya phase aller muri rusange, biraza kuba bitandukaniye hehe n'uko mwakinnye imikino ya shampiyona? Mbere na mbere ndabanza guhera wenda ku kibazo mbajije cya phase aller. Phase aller ukuntu byagenze, twahuye nabo, gusa muri rusange ni shampiyona ikomeye, ntabwo yoroshye. Urabona yuko yahindutse uko byahoze kuva kera, ntabwo ariko bikimeze ubu ngubu. Shampiyona yarahindutse, ikipe zose zariyubatse, harimo abakinnyi beza bagiye batandukanye. Urabona yuko nyine hari isura nshya yaje muri shampiyona, cyane yuko bitoroshye cyane yuko turi ku mwanya wa kabiri ubu ngubu. Ariko ndavuga yuko Indahangarwa, nk'uko ubivuze, twahuye muri phase aller, ariko umukino wayo waduhuje nabo twarawutsinze, amanota 3 twayakuyeho. Twiteguye neza, tuzi neza yuko nta gihindutse, tuzi neza yuko tuzabona amanota 3 y'ejo natwe. Yeah. Super Cup ivuze iki kuri mwebwe? Navuga ko wenda ntabwo ari n'igihe kinini gitangiye mu bagore bakina Super Cup, kandi uri umwe mu bakinnyi bamaze igihe kinini muri ruhago y'abagore. Ivuze iki kuri mwe mu gihe mwamwegukanye kuri wa gatandatu? Ikintu cya mbere Super Cup ikintu ivuze ni ishema rya ekipe y'umuryango wa Rayon Sport mugari. Baradutegereje nyine, umuryango wa Rayon Sport uradutegereje, ukeneye igikombe. Nk'uko ubimbajije, dukeneye igikombe cya Super Cup. Ni ukuri turagishaka, tugomba gushyiramo ishyaka ryinshi, imbaraga ndetse no kwitanga, kuko igikombe turagikeneye rwose, umuryango wa Rayon Sport uragikeneye. Uyu munsi hahindutse iki bijyanye n'uburyo umukino wabanje ku gikombe cy'Amahoro byagenze? Uyu munsi kuri inshuro hahindutse iki ku buryo wumva ko mufite icyizere ko mushobora gutsinda iyi Ndahangarwa, cyane cyane ko hari n'umukino uheruka wa shampiyona mwayitsinze igitego kimwe, nabwo ubona ko bisa nkaho bigoranye? Uyu munsi hahindutse iki? Urumva, ikintu cyo navuga cyo cyahindutse uyu munsi, dufite amaraso mashyashya. Yaje kutwiyungaho kugira ngo adufashe dufatanye, kandi kugeza ubu ngubu umwuka umeze neza muri rusange. Tumeze neza, dufite morale, nta kibazo dufite muri rusange. Urebye turiteguye, turi tayari cyane yuko nk'uko bivuze ngo umukino wa phase aller twabashe kuyitsinda. Ni koko igitego kimwe, ibitego bibiri biba ari amanota 3. Twebwe ikintu tuba dushaka cya mbere na mbere ni intsinzi. Turizeza iki abakunzi ba Rayon Sport muri rusange? Kuko urabona imikino y'abari n'abategarugori iba mbere, ugasanga iy'abagabo ibaye nyuma. Ni icyo ubwira abakunzi ba Rayon Sport cyangwa se abakunzi b'imikino bazitabira iyi Super Coupe ku munsi w'ejo? Icyifuzo cyanjye na bagenzi banjye ni uko ejo bazinduka ku match yacu iri saa 9 mbere y'iy'abagabo, bazinduka bakaza kudushyigikira cyane yuko natwe turabakeneye kugira ngo natwe tubone uko tuzabaha ibyishimo. Ariko Immaculée, niba ntibeshye, ni ubwa mbere bigiye kuba mu mateka y'umupira w'amaguru w'abagore mu Rwanda ko mukinira igikombe cya miliyoni 20 in terms of amafaranga. Ibyo Ibihembo bivuze iki? bingana n'iby'abagabo, none ubwo buringanire? Ibyo bingana iki? Urumva twebwe byaradutunguye cyane yuko ntabwo twajyaga tujya kuri calibre y'abagabo, habaga harimo itandukaniro rinini cyane, ukumva yuko nyine nta gaciro twebwe dusa nk'aho baba baduhaye gakomeye cyane nk'ak'abagabo. Ariko kuri ino nshuro barabikosoye, barabihindura. Nicyo kintu nacyo cyaduteye motivation, niyo mpamvu tugomba kurwana kubera yuko ayo mafaranga natwe turayakeneye mu muryango wa Rayon Sport. Yeah.